Ese chéri, umeze neza? Njyewe meze neza, ubu nta kibazo na kimwe mfite. None se ko mbona ujagaraye, wabaye? Sha, ubu si umuntu yabura kujagarara? Sha, ubu ntabwo nshobora kubura kujagarara. Ubu mu kanya telefone yari yanshajije, hari amakamyo 20 natumije muri Amerika arimo araza nyine azanye ibintu by'ibicuruzwa. Bari banesheje umutwe, banesheje umutwe kuri telefone, niyo mpamvu nayikuyeho, mbaye nyibitseho gato kugira ngo nuze. Ese ubundi chéri, iyo telefone wakomeje uvuga ngo bagutesheje umutwe, iri hehe? Turashize. Iri hehe iyo telefone? I don't want peace. I want problems always. Chéri, ntabwo nyibonye. No be juju be that. Neza chéri, iyi niyo telefone uvuga bakomeje baguhamagaraho? None se tureka tuvuge ibintu, dusubire ibintu. Iyi telefone ntabwo ihamagara, iyi ngiyi ihamagara mu bihugu byose. Turashize. Ni ukuvuga ngo iyo ushatse kujya kuri network, ejo bundi nari ndi kuri wifi, yafataga akawifi neza. Nafatwe mpiri, uyu uhora umuvugisha ngo uri hejuru y'inzu, bagiye gusakara, kumbe n'amarezo bagiye gushaka. Ubu ngubu kugira ngo ubyemere, muri iyi minsi ndi mu tuntu tw'udufinissage, ndashaka kuzaguta ngutuza muri iriya étage maze kuzuza. Ese chéri, wowe uzemera ugeze rya utaha mu mwobo ugira étage wowe? Oya, kuriya kuba ari ukujijisha nkatanu nka hariya kugira ngo abantu batamenya business zanjye. Business gucukura amatoilette se nicyo kintu uhishe? Abagwikira se ntibabizi? Ariko urabona umuntu nkanjye, banze rero ukuntu nambaye byo, byibuze inkweto nambaye ni iri munsi y'ibihumbi 50. Iri koti barutse kurigura miliyoni 5 muri Amerika. Sha, ubu njye ntabwo, reka, njye nabura amafaranga. Sawa, ngaho nyereka 50. Amafaranga bari kuri telefone. Kanda akanyenyeri uyanyereka. Karaye gapfuye nijoro. Yapfa umutwe wenyine. Ako chéri, udakomeza kuntuka kubitira hano ngaho. Akubitwe n'inkuba ikwandike ku gasozi, urankubita se wanshobora? Icyo ngomba kumenya ni uko nabura amafaranga ngenda umujyi. Wowe ufite amafaranga, ntacyo nyishyura 100 ryanjye. Uravuga bya 100,000 se? Oya, ntabwo ari ibihumbi, ni igiceri cy'100. Muri make ugeze kuri level yo kwambura abantu igiceri cy'100. Ako chéri, ntukajye ujyaho ngo wumve abantu nk'aba bashaka kuduteranya. Ubu urabona njye nabura igiceri cy'100 cyo kwishyura uyu nguyu? Kime nyine. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Ako se man, we watuje ukubona ndi kumwe n'icyana kundi buze kuyaguha. Nutayamuye uyu munsi, izo ntoryi zawe n'izimbwa zanjye ziri bwiririre. Ako chéri, naje naho ngaho ufite ngo urinize mbanze nicuze uyu muntu. Gatizwa uburozi. Mbaye ngiye. Uyu munsi ninabona amafaranga yanjye, urara upfuye. Muri make sinjye ushaka kukwica njyenyine, n'abandi bazakwicira. Umva nkubwize ukuri, njyewe imbaraga ngo kariya se kanshobora njyewe, kandusha imbaraga. Ibintu ngende kuba njyewe ndi umunyembaraga, nta muntu n'umwe dushobora guhura ngo anyitambike, urumva nahita nkavuna. Urakavuna na biriya byombo twagusigiye utogeje. Ako sika mbanze nkubaze, tuva mu rugo ugahita ugenda, abakobwa kurangaza bite byawe? Wowe kuki undangaza? Sinoza ibyombo by'abandi. Umva, guhera uyu munsi ku mushahara wawe dukuyeho 5000. Murabinyihera kuko yankerereje. Wadukoreye iki wamugomesheje? Okay, noneho naribi, ngwino ujye kumufasha koza ibyo byombo. Ibyo ndabyanze. Najyaga nibaza impamvu chéri wanjye ari ikigori. Umva, n'iki gihuri nacyo urakangara nasoni. Ahubwo tuzongere kugusangana nawe, icyo tuzagukorera uzabimenya, uzisanga mu kabandi washotse ucuritse umutwe. Noneho nimba munyimye akazi, reka njyewe mpite mpamagara umuntu umaze iminsi ambwira ngo azampa akazi, urumva? Phone yanjye wayihawe nande? Erega rwose shyiramo akabage kawe, ubundi kari kambangamiye. Aho ushaka ryago zasuzugura, njyewe ntabwo nawe wamusega. Gusa njyewe ntabwo ndi umusega, urumva? Njye ntabwo ndi umusega. Uri umusega. Ceceka ngaho, nta musego ukurenze. Amafaranga y'inzu ndayakeneye. Uyu munsi ukagera mu rugo amafaranga yanjye utayazanye, uhita ukomeza ugenda. Uyu munsi ntabwo nkeneye mu nzu yawe, we n'imbwa yawe karyasi yawe n'umugore wawe, muhite mushaka ahantu mujya kuba. Kandi akomeje, uyu munsi ntunahire mu rugo. Reka mbwire sata, reka mbwire ntuze we. Zana amafaranga y'abandi ahangaha, mpite ajya kuyaha boss. Gira vuba vuba kandi, zana amafaranga ya boss. Urayazana, zana amafaranga ya boss. Gute ubundi mubaho nta mafaranga ya boss mufite? Muzane amafaranga ya boss. Reka mbwire sata, reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo. This time around was.